Ubwo Satani. Surprise, motherfucker. Ubwo Satani. Run. Why are you running? Why are you running? Bande ndakubaza. Arura mabera nyoko. No, ntugafite, ntugafite, ntugafite kugira ngo Nuri ugafite. tumufate. No. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Niyo yayo nayo mbaha. Tinubu, 16 years. Jesu. Lwaki mukola ebintu nammwe? Lwaki mukola ebintu? Tebakuyise, lwaki ogendayo? Jesus Christ of Nazareth. Ariko Aruno, nimba ntacyo ukeka, uri kwirukanswa n'iki? Ndetse ndi kwirukanka. Oya, uricaye. Ubwo se ahantu hose twagendaga twari turi muri siporo? Yegora, noneho ubageze mu menyo ya rubamba sha. Nta menyo ya rubamba rero ndakunda. Gakuka inzara. Wambesire wese hari imbwa ihigira intare. Ariko iyi ntare isigaje imbwa irarya. Tuza rero, akimbwa kashobotse. Mumfatiranye muri babiri rero. Noneho ndabanoba mwese. Mu gihe ibigwari bivuga amagambo, twe intwari dukora ibikorwa. Ni ukukibona kivuga gusa. Uraduha ibyacu cyangwa ntabyo uduha? Ntabyo mbaha, niyo naba nageze mu mwuka wa nyuma. Kubiduhara turagukubita bakubiduhaye. Nonse ubundi mugashakira iki? Wese uri kukimanira iki? Ega man, tujye dushyira mu gashiro. Muje mu rugo mudasanga Divine yaje kunsura. Twese tuje iwanyu, ahubwo Diana ataraje kudusura. Kandi yarazanye na Chantal. Ari hehe? Naho rero, mureke rero tworoherane. Ahubwo aho rero turoroherana gute rero? Aha, tubwire. Rero igitekerezo ngiye kuzana. Ndagira nawe ugire, wowe ugire bwa nyuma. Umva rero, ntabwo wagira mbere yanjye, byaba byahoze. Ndagira nawe ugire, uriyagire. Ah man, mwagiye mushyira mu gaciro. Uzi ukuntu mbishaka cyane. Kuba ubishaka cyane se biguha uburenganzira bwo kutwiba ibyacu? Ariko man, mwagiye mureka kwikunda, mwagiye mureka kwikunda. We musoni wari ukamaranye icyumweru. Nari nkamara icyumweru, ariko nibwo ngiye kugakoresha. Naho rero ubwo wowe nagukora. Aho kugira ngo sinkore ntanakwica, kuko n'undi niwe ngiye kureba. Sha, mureke guterana ubugambo, ngiye byenda guhora. Sha, byihorere, ubundi ibihoze si byo biba biryoshye. Eh, biryoshye naho biryoshye, ariko aka kantu kiyigize intiti, ibyo ubikura he? Ubundi ikintu gihari ni kimwe: muremera ngire cyangwa ntabwo mubyemera? Ntabwo tubyemera. Rero ngiye gukoresha uburyo butuma bibyemera, byakanga byakunda. Ubwo buryo rero ni bwa bundi inyoni zitekereza kubona n'abahinzi batekereza kuzica. Cyangwa kubona ifi yari indobani. Umva rero, njyewe ntabwo ndi iyo nyoni cyangwa iyo fi. Urimo satani. Urimo satani. Urimo satani. Surprise, motherfucker. Urimo satani. Si ubona ukuntu dukubise? Bakubise se mutankubise? Yampaye nka data. Nibyo wigira sha, turagonda paka ukaduhaye. Nakumva. Urakaduha. Aruno, tutagiye mu bintu byinshi, kazane cyangwa tugukubite tukwicira. Inde mwicaza cyangwa kubita? Ahubwo ngiye mbicira ahangaha. Ariko Aruno, igihe twere tugukubita ntabwo uranyurwa, cyangwa tukongeresha? Man, njye ikintu kimwe ngiye kubabwira: ntakumbaho. Nutakaduha nawe ntabwo ubaho. Okay, reka twese tugume duhagarara. Ntabwo tugumya guhagarara aho. Roma, reka nyifate genda uzane inkoni. Ase man, mugiye kunkubita izo nkoni zose? Nizishira turaca n'izindi, gukubita ni mu misaya gusa. Hwiu, hwiu. Mu misasu ugira ngo aracyababaza, ni mu majigo. Mwana, mwaba munyeje. Urakaduha cyangwa tukwice? Erega mujye mumenya ko twari turi n'inshuti tutaragapfa. Inshuti yaba turi inshuti bari kuba bakaduhaye kare. Ariko iyo imbwa ziraze zirivuruguta. Abanyamakuru babiri icyo bakora bagashyanuka. Niko sha, ukoreye ikihe kinyamakuru ko mbona utambuka ukaza wihuruza hano? Watumiwe? Iyo mugiye kwivuruguta se burya mutumira n'abantu? Twabatumira se twagutumira wakimanyu? Ariko abantu mwarasaze, iryo vumbi wagiyemo se ryakujya no ku bwonko? Ariko wagihorihori we, niba ubwonko bwawe burangayukira ko n'ubwacu burangaye ku buryo iryo vumbi ryabonye aho rinyura, wajya uvuga ibikureba mbese Umva, iki nacyo n'urutwe rumeze nka rozwari. Twabagabo turavuga n'imbwa mukamukiramo sha. Imbwa yayobye inzira ikaza mu busutwa. Ubu woyobye wowe wari ugiye uza hano mu bugambo, utari imbwa, imbwa y'umusega. Ahubwo we nunamoka ugwije imirizo gusa. Cyangwa tukugaragure mu ivumbi ubone ko twazinduwe n'ukuri. Reka shangiye muranzi, shangiye nkora muri CIA. Kuva ryari CIA isigaye ikorera mu muhanda se? Ahubwo nenda ndakubwiye ko se yeteka isombe ko mbona ugwije imifuka? Wese ko yikoreye igihaza watera uyuzi ryari? Ni nk'uko nawe ufite imirishyo, wabaye umukaraza ryari? Wese ko ufite vuvuzela uri gufana iyihe kipe? Wowe kuma ko wabonye abajura. Ariko sha, ntukabona abantu bitambukira ngo bite ibizina, ubonye ndi imbwa. Yegora, ubu se umumenyera akaguhoma? Iburere wabona nyigaragarije sha. Ngaho igaragaze sha. Yigaragaza se? Turi mu imurikagurishwa ry'imifuka? Uko niko natwe tutari mu imurikagurishwa ry'icyo gicuma wikoreye. Ariko natwe kagabo ntabwo ari shyashya, urumva ibigambo ufite sha. Turi kwita ibigambo rero, ibyo byari bigiye kurokora nsanze bagiye kukwica, kanigendera n'ubundi. Umva se, umva se, umva tukubwire ikibazo kiri ahangaha. Uyu akamaranye ukwezi, uyu akamaranye umwaka, undi nkamaranye umunsi 2, none banze ko nkikorera. None se bakuretse ukikorera wa mugabo we? Gakorerwa ikara rishyushye, twebwe se ntabwo dushaka gukora? Kandi ukamaranye ukwezi. Ukwezi kwaharikwa, ukwezi kwawe wenda nibwo nari mbonye icyo ngakoresha. It was at this moment that he knew. None se mwakumvikanye mukagenda mugatizanya? Si nk'ibyo byose se? Ngaho rero kazane tutizanye. Kabaha ndangije man. Icyo nicyo tudashaka kumva rero: urakaduha tubanze, nawe uragafatanya. Icyo cyo ntabwo twacyumvikana. Umva rero, reka mbabwire ikintu tugiye gukemura ibyo bibazo mufite, mukazana aha ngaha mbibakemurire. Ubwo se nkazana? Kamuhenye. Are you playing? What type of playing is this? This is playing. Ugatwara. Jesus. Iki nicyo mwapfaga? Ntabwo uzi imisozi katuraje. Motherfucker. Motherfucker. Friend fucker. Sister fucker.